so yatangaje hano umunsi bukeye twavugaga ibindi umutoza n'umukinyi we yari yagiye ikira cy'abakinyi bazayirwa yewe na Beabea ntibigutangaze nuko wenda navuze n'ikipe zo mu Rwanda harigeze kugura abakinyi zidakeneye mu Rwanda ntidukeneye umudefanseri mu gihe ukinisha abanyamahanga batatu ugashyiramo n'umudefanseri ni imibare ipfuye ariko ikintu navuga utaravuga iyo operasiyo nta muntu uri buhakane ko abazayirwa bazanywe n'umutoza ni uzi ibanga ryabo baje bate baguzwe bate uko byamera kose ntabwo uri bumbwire ngo hari umuntu uzi cyane Bora Robota kuva muri Kongo akaza kurusha Gibukasa uko byamera kose Gibukasa niwe uzi ibyo bari abakinyi natubwire nyine yasinye Bora Robota n'umukinyi wa Rayon numero 9 ya Rayon Sport arasimbura sugira amakuru adasubirwaho nuko Bora Robota n'umukinyi wa Rayon Sport arasimbura sugira ko sugira hakanyoga agomba ariko mwaretse mukumva icyo bita operasiyo ya indi irusha abanya Israeli bakoreye Entebbe abantu batwoheza ubutumwa kuri YouTube iri umuyuda yakoze Entebbe iri ya umuyuda ubundi bakubwira ko operasiyo ya mbere yabaye mu masaha make itazanongera no kubaho abantu batazabona ku maso yabo ni yabereye Entebbe tubwire nyine ejo muribuka ko twavuye hano tujya kutusoza urukiko tubabwira tuti hari umukinnyi Rayon Sport iri bugure mu masaha make kandi bize gutungura bamwe bati muhagiri abandi ngo niki ariko burya ku isaha y'isaha 4 nibwo bisa naho byari birangiye byose kuri uyu musore bita Robota Emmanuel muti byatangiye bite rero none ejo twasomye urusaku bari bamuretse ubundi ngo nurwo kwishinganisha aha ruriya rero rwaje rwavuze ngo Rayon Sport irimo gutwara abakinnyi ruriya rwandiko rwahageze nandi kintu twarukomanze twaruvuzeho ariko rwaje ari uko diri rangiye ya Robota kwinjira muri Rayon Sport Rayon nibwo bahise barwandika ikintu nashaka kuvuga ni iki iriya diri ukuntu yatangiye ubundi ngo bari barayiretse baravuga batireka tureke dutware Manasi gusa none hejo uziko bahari harabaye kwiyunga n'ibiki ba president bose barahuye bahuriye kwa Afrika nyuma president wa Rayon ngo yumva nanone bamumereye nabi hariya baramwatatse ngo bamucanaho umuriro barongera mumusubiza he mu bitangazamakuru aravuga ati kumbe nuko reka tukwereke ati muracyandasa niba ari ibi reka twongere noneho kuko n'umutoza buriya ngo yashakaga Robota cyane Gibukasa ati ntumbwire ko hari nomero 9 wundi neye mu Rwanda nuriya nijyo mwizaniye ninge namuzanye icyo bakoze niki basubiye mu bigendanye n'amasezerano bari bafitanye muri ekipe ya Manyema niko umukinyi yakinaga ni ekipe ya Kindu za Kindu hariya si yari mu seka Kagame ka Paul itozwa na Ginde Rigiru Sadizo basesira cyane buriya rero ni ukuvuga ngo iri ya ekipe ya Kindu nubundi ni ubita Tango Foro Amistumba icyo bakoze Rayon Sport umutoza yarabicaje ubita Gibukasa arababwira abereka amasezerano kuko akoze kuko niwabigiyemo niwarubizi niwabazanye arabereka aravuga ati twebwe ubu aho duhagaze dufite uburenganzira bwo kuvugana n'ikipe ya Manyema umukinnyi bakamuduha kuko ntago aremezwa nk'umukinnyi wa Gasogi umukinnyi abundi iyo watije ngo umukinnyi amategeko buryo nayakurikiranye ukamutizwa niyo mwaba mwagiranye kontra igihe umukinnyi wawe utaramushyira muri TMNs muri FIFA itaramubona muri intuza transfer matching system itaraza ngi mwakire nyine bakore iri international ntuza transfer icyo gihe iyo watije umukinnyi wamuhaye ikipe biba bitararangira abatarabo umukinnyi wawe icyo gihe ikintu ukora ushobora kuvuga uti ngewe bitewe nibi nisubiyeho umukinnyi wanjye sinyimubahaye kuko ubu mufite uburenganzira 100% ikintu bakoze baciye muri Manyema yo irabemerera ariko noneho mu gitondo bavugana na General Tango Foro ku kanya direct ariko mbere bari bavuganye umuyobozi wa Gasogi ngo yahamagaye uyu Robota aramubwira ati ibiraha birimo kuvugwa bite ati wowe ugiye kunkorera ifata ka video uri muvuga kuzakirira Gasogi ukohereza inaha kugira ngo abantu baceceke bafunge umunwa umutipe we icyo yakoze yaragiye yifata video avuga ati ahubwo nge nzaza gukinira Rayon Sport amaze kuvuga iyo nkuru umutaramo aravuga ati birakomeye ikintu yakoze yifashe video ati gye n'umukinnyi wa Rayon
ibyo muvuga byose ibindi sinsha kubyumva Rayon Sports video ko tayo yayereje president asa urayibona urayitwereke video icyo mara icyo maza twakabaye tubona kuri social media impapuro za kwa bavuga none se video se ni impapuro nange ndakubaza ko yavuze ibintu bihabanye se ubwo yohereje president gasogi yareyo inde iyo video yohereje president gasogi yeye ndumukini wareyo Akimara kuyibona arikanga aravuga ati rero abantu ni hatari yanditswe ya retire ubona arayandika yishinganisha muri federasiyo bakibona baravuze bati se uyu muntu aratubwira robota kandi bakinyi bareyo atarimo na ko baba bagasogi liste zikaba zitaratangwa aratubwira robota twe turanamuzi isoko rikaba ritaratangwa igihe cyo gutanga bakinyi muri federasiyo ni kirakira kazu twebwe ibi ni biki arimo kutubwira kumbereyo yaciye hariya babirangije ijana ku ijana robota manyema iramubaha iramubwira iti uyu ni umukinyi wanyu kazu ni kimenyimenye turaje tumaruke kumweyo umagamo make umagamo make 11 ni Manase 9 bora robota 7 no twamunye harakabazo ese ni Maxime cyangwa ni Isa bigiye kongera gupanga abakinyi iyo niyo uyu umwe none si burayi n'ubiva kazu burayi iyo hasi nyumukinyi bahita bakorekana hazakire kazu umva nkubwire reka njye mbikubwire reka tugaruke mu kanya tayi reka nkubwire kuri aka kantu turagaruka ariko kuro avuga muri Chelsea hanyuma ubundi butumwa n'ubwa Scopi ati bya gasogi ni sosi Rayon Sports bimenye minshishi hanyuma ubundi butumwa Samuel ati taifa wowe wacu kabisa forever turakwemera menu wo muceri hasi ni pirawu ndetse n'abandi batandukanye n'ubutumwa bwinshi cyane twihuta cyane kuri equipe Rayon Sports nibyo taifa agenda gakonfirma avuga ko umwaka utaha ni tutabona bora robota iyo operasi ntebwo ariko none ko ka video ako ka uzimpamvu se iyo video yakuvuga ngo uzimpamvuga kuri umukinyi wa gasogi ariko akayikina avuga ati giye reka mbabwire ikintu kimwe wenda Samu aravuga uraza kabisa no kwimara ipfa operasiyo yirangiye icyo ubwiye ni kimwe ariko ubundi Samu arabyemera ibyo buratse Samu nuko yide Samu no mupinga yarapinze bwa mbere ngo Manase ntazaraza apinga umutoza ngo ntazaraza nubwo arimo ariko icyo nkubwiye Rayon Sports muri ibi bihe ikivuze iragikora Rayon Sports ntagara abavuga gusa icyo bavuze cyose bagishyira mu bikorwa iyi nkura sho twarayibabwiye ko hari umukinyi bagomba gusinyisha nta nubwo bavuga ngo 100% robota azakinira ikipe ya Rayon Sports nuko bitinze gusa kugira ngo nibi biveho na zakona zirangire muzamubonaza ariko icyo tugomba kubwira abantu rero ni icyo tubwira abantu ni